iki cyumweru nibwo inkuru nziza yatashye i Rwanda yuko igikombe cya Afurika cy'ibihugu cya beach volleyball gitashye i Rwanda nyuma yaho cyari gikoranyije ibihugu bigera muri 20 i Maputo mu gihugu cya Mozambique. Abanyarwanda kazi Mutatsi Mundu Denise ndetse na Nzayisenga Charlotte bakabasha kwegukana iki gikombe bagitwaye aya makipe yose uko yakabaye muri rusange. Ni mpamvu nahisemo ko mbere yuko tuza kuri Rayon Sport, mbere yuko tuza kuri iki gikombe cya Rayon Sport dana cyane cyane kwitaragihabwa, tubanza kuza kubagihawe bakanakizana bakanagitahukana i Rwanda muri imisozi igihumbi. Turi kumwe nabo hano muri studio, ntabwo ndi buvuge menshi cyane, ibyinshi baraza kubyivugira muri kiganiro cyacu mbere yuko turi buze gukomereza no kubindi. Ndi kumwe na Denise ndetse na Charlotte, mbaye ikaze. Nekereza ko kuri mwebwe ntabwo mpera ngo kuvuga ngo Charlotte ndetse na Denise kuko niyo mugiye mu kibuga mugenda muri umuntu umwe. Ndabeshya Charlotte? Ntabwo beshya. Mbaye ikaze rero muri studio za Royal TV hano muri Half Time. Murakonje ariko banza umunaniro ukirimo kuva mu Mozambique ni kure buriya cyane? Oya, tumaze kuruhuka. Cyangwa mwatwaye byabatwaye imbaraga nyinshi cyane gutwara iki gikombe? Ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye, bamaze kuruhuka nkuko bamaze kubitubwira muri rusange, ariko mu buryo bw'amashusho, mu buryo bwo kongera kubibutsa gato ibihe banyuzemo ndetse nuko byitwaye muri iki gikombe cya Afurika cy'ibihugu batwaye hariya mu gihugu cya Mozambique. Ni Denise ndetse na Charlotte ajya ni mwakinnye imikino igera muri 5 kugera kuri finale kugira ngo tube mu majonjora. Mwakinnye imikino 5 none kuri finale demi finale wa gatandatu finale wa karindwi, donc mwateye intambwe zigera muri 7 kugira ngo mutware igikombe cya champion. Niwe mukino wabagoye cyane muri irushanwa ryose ko ryakabaye? Murakoze. Mbere na mbere ndabanza kubashimira ko mwadutumiye hano muri studio ya Royal TV kugira ngo tubwire abanyarwanda intsinzi twakuye i Maputo. Match numva yatugoye cyane ni ya Namibia, twabanje gukina ikanadutsinda bitari biri ngombwa kuko ni ikipe yoroshye cyane. Yadutsinze wenda yadufatanyije n'umuyaga iraturusha, umuyaga kujera bya byatunaniye bwa mbere. Umuyaga wari ntabwo usanzwe, wari mwinshi cyane ntabwo usanzwe, nubwo mbere twari tubonye bituma dutsinda rero kandi itanaturusha. Numva ariyo kipe yatugoye. Indi kipe isa nkaho twagiyemo dufite concentration cyane kugira ngo tuyitsinde kuko iyambere twari twayitsinzwe ni South Africa kuko ne twakurikijeho bwa kabiri. Twagiye dufite concentration irenze, turavuga tuti iyo ni dutsinda byo tureta tuva mu irushanwa direct. Turavuga tuti dukoresha imbaraga zacu zose, niba ari umuyaga urahari nyine twamaze kubibona ko hari, tugomba kwiyadapta tugakina nabo. Bagomba kwiyadapta bagakina nabo ndetse n'ibihugu bisanzwe bimenyereye uwo muyaga ndetse n'ibindi bizazane muri rusange bahuraga nabyo hariya i Maputo mu gihugu cya Mozambique. Nkuko Denise yarabigarutseho, reka turebe muri rusange imikino bimwe n'imwe bagerageje gukina uko bitwaye kuva ku ntangiriro kugeza ku musozo, batsinda ikipe ya Maroc muri rusange. Charlotte, Denise aragize ati Namibia ni imwe mu makipe yabagoye, Maroc ndio wari umukino wa nyuma, ariko mwiyumvishe gute nyuma yo kugera muri demi finale? Ko nyuma yo kugera muri demi finale mwari mukatishetiye kujya mu gikombe cy'isi, noneho abantu baravuga bati ibyo twabashakaho birarangiye. Mwageze kuri finale mwamaze gukatishatiye kujya kuri finale yo kujya mu gikombe cy'isi, noneho iyi finale mwayinjiyemo gute? Mwumvaga noneho nyuma yo gukatishatiye mushaka n'igikombe? Urebye kuba twarageze mu makipe ane byari byarangiye, ariko twumvaga dushaka umudari kuko nubwo ari amakipe ane ari ibihugu 4 byikarifiye, ariko ibihugu 3 nibyo byafashe umudari. Bashizeho n'ibikombe ariko bitangana, ariko muri twe twumvaga kwikarifiya bidahagije, tugomba gukina mpaka ku munota wa nyuma. Denise, hari icyo ushaka kongeraho? Ikindi nakongeraho nuko nubwo twari twamaze kwikarifiya muri amakipe ane, ariko twari dufite na esheke kuko twari twaratsinzwe muri Continental Cup mu mwaka ushize. Twashakaga itike yo kujya muri Jeux Olympiques, urubyiruko ko twabaye abakabiri. Ndabizi. Urumva twashakaga intsinzi byanze bikoze, tukavuga tuti ubwo ubushize twatsinzwe hano birashoboka ko dushobora gutwara igikombe. Tumaze kugera mu makipe rero twakaniye demi finale, turavuga tuti turahura na Mozambique, tugomba kuyitsinda byanze bikunze
kugira ngo tubashe kujya kuri finali dukine na Maroc iki gikombe gitahe mu Rwanda kuko ubushize twarakibuze. Igikombe gitahe mu Rwanda ko ubushize mwakibuze ukoze hasi unyibutsa ibuye mutwaye iki gikombe cya Afurika mu rwego rw'abasenior ariko mwari mwanagitwaye mu rwego under 21. Umuntu yavuga ati wa mugani w'Abongereza ngo the sky is the limit. No mu gikombe cy'isi mujyeyo tubitezeho igikombe cyangwa birakomeye usibye ko binashoboka. Tuzitegura tuzagenda turushanwe nabo uzarusha indi azamutsinda kandi birashoboka ko natwe twabigeraho. Mujya mu gikombe cya Afurika mwihaga nk'ikizere kingana gute cyo gutwara iki gikombe byarangiye finalma mukizanye? Amakipe yari ahari twari tubizi ko akomeye kuko nka South Africa nka Nigeria kuri ranking twari duhanganye na Misiri usibye ko itanaje ariko ubwo twari dusa nkaho duhanganye na Maroc na South Africa na Nigeria. Twari dufite nk'amahirwe nka 60% cyangwa 70% icyizere kuko twaravugaga tuti amakipe turahanganye. Ibyo byose yariteguye natwe turitegura ariko tukumva dufite icyizere ko bishoboka ko dushobora kugitwara. Ninde wavunitse hagati muri mwebwe mu irushanwa nk'uko Bitoke yabitubwiye ni wowe? Charlotte ni wavunitse. Charlotte nyuma yo kuvunika iya mvune mvaga iri buze kubuza gukomeza gukina cyangwa se n'undi wayikiniyeho n'ubu ndacyayifite ubu tuvugana ariko kubera ryashyaka n'umurava abanyarwanda tuvukana nibyo byaguteye kongera kugaruka mu kibuga? Cyabinteye muri beach volley nta musimbura tugira. Ntago nari kuvuga ngo ndavunitse ntago byari grave cyane ku buryo wenda najya muri hopitali ariko baduhaye iminota match irahagarara abaganga baraza bampa ikinini bakora ibishoboka byose ndabikinana. Bakora ibishoboka byose arabikinana ishyaka n'umurava by'umunyarwandakazi Charlotte Nzayisenga afatanyije na Denise Mutatsi mu bibasha kubemerera guha ibyishimo miliyoni 12 z'abanyarwanda bazizana igikombe cy'Afurika cy'ibihugu cy'umwaka wa 2017 cyaberaga muri Mozambique i Maputo. Nirwo rugendo bari barimo baratuganirira nibyo barimo baratuganiriza ibyababayeho burya match zirindwa bari umwaka wose bakubwiye buri match ibyo mwaragiye muhuriramo kugira ngo twafate ikiganiro cyose ndabeshya muri match barimo ibintu byinshi pe noneho buri seti match harimo si de seti ganya mukina urumva rero ko ariko iyo munganyije imwe kuri mukina n'indi seti n'indi ya gatatu hari ubyize bibaho ko munganya imwe none ya kabiri voilà nko kuri Namibia kuri Maroc Nigeria na Maroc muri pools no muri finale byari bigoranye cyane birumvikana na amasaha menshi cyane bateye umupira na amasaha menshi cyane bakinye volleyball kugira ngo bazanire ibyishimo abanyarwanda. Gusa umuntu ashobora kubyumva gutyo Denise ndetse na Charlotte agahita agira amatsiko kumenya ngo ubundi mwatangiranye ryari gukina hamwe comme des associés muri beach volleyball? Ndumva twaratangiye muri 2012 hari Continental Cup nabwo icyo gihe nabanje gufatanya n'abasosiye batandukanye nawe abanje gufatanya n'abantu batandukanye bagenda baducangacanga bavuga bati kanaka afatanyije na kanaka byagira umusaruro kuko njye nabanje gufatanya na Emilienne nawe abanza gufatanya n'uwitwa Judith. Abatoza rero nicyo babereyeho nyuma yaho baje kubona ko nshobora gufatanya na Charlotte tukabyara umusaruro kurushaho baradufata muri 2012 turafatanya ari nabwo twese dukomezanya muri 2013 tujya gukina ibyo bya under 21 twegukana umwanya wa mbere muri Afurika byabereye muri Togo. Wegukana umwanya wa mbere mbere ko n'abatoza bafata icyemezo batari ko buriya Denise na Charlotte bahuza namwe ubwanyu mwarabyumvaga mwarabibonaga kuko n'ubundi twari dusanga turi abacuti tuniga hamwe muri segonderi dukina no mu ikipe imwe ntago mbega natwe twarabibonaga ko bishoboka kuko twaranabibonaga ko no mu ikipe ya Ruhango twari turimo twari dufite akamaro gakomeye twaraperformingaga neza ukabona ko dukoze n'ikipe itaba mbi. Aho ngaho binganishe ku kibazo nifuza kubaza Charlotte mwigaga mu Ruhango muri inshuti mwakinaga indoor volleyball isanzwe ariko volleyball ku mucanga yabajemo gute kugeza aho mutwara igikombe cya Afurika cy'ibihugu ubundi se biroroha kubibangikanya ibyo bintu? Ntabwo byoroshye kubibangikanya ariko
muri beach volley iravuna kiriya kibuga gikinamo abantu 6 muri babiri ku mucanga. bisaba ko muri volleyball dukina uba ushoboye ibintu birimo byose, uba ushoboye guseriva, ushoboye kureceptiona, ushoboye kudefanda, ushoboye kwataka, gukora igitego, kurenza umupira ubanje kureba uko umuntu ahagaze. Nicyo cyabafashe Denise. Iyo ugiye muri beach volley bya bindi nyine birahaza, gusa ntabwo ari bimwe ariko nyine biragufasha. Nyuma yo gutwara igikombe cya Afurika cy'ibihugu muri beach volleyball, si umwanya mwiza wanyu kugira ngo mwibande cyane kuri beach volleyball yindi isanzwe muyireke mureke kubibangikanya kuko ambwiye ko bigoranye? Ndibaza iki gihe bitoroshye ibyo byakorwa na Minispoc cyangwa na Federasiyo ya Volleyball mu Rwanda n'abatekinisiye kuko nibo bategura bakavuga bati beach tuyishyize ukwayo na volleyball tuyishyize ukwayo. Mu gihe batarabikora twebwe ntabwo twabishobora, ubwo tuzagumya tubivange. Mu gihe bazavuga bati kimwe kijya ukwacyo, ubwo tuzahita tujya muri beach volleyball kuko niyo tumaze kugera kure cyane. Ni he mwiyumva muri forte cyane? Ni beach volleyball kuko nayo mwana atwaye igikombe. Ngibyo rero Denise ndetse na Charlotte batwaye igikombe cya Afurika cy'ibihugu bafatanyije umukino wa beach volleyball, bari babiri ariko barimo umuntu umwe. Niyo mpamvu Charlotte ndetse na Denise bari babiri ariko barimo umuntu umwe uhagarariye u Rwanda, banamuhagararira neza, banahagararira neza u Rwanda batwara igikombe cya Afurika cy'ibihugu. Wenda nibiza kunshobokera ndaza gusoma ubutumwa mbere ko nza kuba reka gato ko hari n'indi mirimo n'izindi gahunda baba barimo muri iyi minsi. Ndatekereza muri mu masomo. Charlotte yambwiye ko ari no mu bizami, nukomeza kumwifuriza amahirwe masa, ibaze gutwara igikombe ukira mu bizami. Nasanga baranamusize nyine nukwiranje ubwo nawe azagenda bikora ku giti cyiwe nta kibazo, ariko burya bingana n'ibyishimo n'ubundi mwahaye abanyarwanda. Nyuma yaho muvuye muri Mozambique, muvuye mu Maputo, muteruye kino gikombe, Minispoc yari kirababwira? Ntabwo turahura, bazatwakira ku gatanu. Babwiye ko bazabakira ku gatanu. Muri rusange mu myaka yashize mwebwe abakinnyi bakina indi mikino volleyball, basket n'ahandi hose bakunze kugenda bakomplaininga kuki football iri kwibere, kuki umupira w'amaguru ariho bahoza kwibere, nibo bonyine bitwara neza, nibo bonyine bakinnyi mu gihugu. Biza no gutuma ministeri yongera kuringaniza uburyo cyegeneragamo amashimwe ku bakinnyi bitwaye neza bahagarariye igihugu. Uyu munsi mwizeye neza 100% ko ministeri izabafata nk'uko n'ubundi yari gufata ikipe ya football itwaye igikombe? Ibyo rero byose nibaza ko ariko byakwiye kugenda kuko barabibona nabo ko twakoze bihagije. Bakwiye kudufata nkabo niba hari ikindi kintu babaha wenda kirenze ku yindi mikino, nabo sinzi ukuntu bazabigenza ariko nibyo twifuzaga. Nibyo mwifuzaga ko babafata nk'abandi, fata umwana wese nk'uwawe. Nyuma ngira ngo igikombe cy'isi kiri muri Autriche, Vienne, muri Autriche mu kwa karindwi niba nibuka neza. Murifuza imyiteguro imeze gute? Murifuza kuko ubu ngubu mufite uruvugiro, ubu icyo mwavuga cyose umuntu yagiye agaciro. Murifuza kwitegura gute nkamwe bakinnyi? Burya abanyarwanda nibo bavuga neza ngo ijoro ribare riraye. Nimwe mwaraye iryo joro, ntabwo twe twariraye, nimwe mubizi. Ni namwe muzi igikombe cy'isi kibategereje urwego kiriho, ni namwe muzi imyiteguro mushaka gukora ku giti cyanyu ari imeze gute. Niyo kujya muri Golden Tulip mukamara icyumweru, niyo kujya Mozambique aho mwakiniraga mukakora camp, ni imeze gute? Mbabarira Denise, mbere kuri wowe. Twifuzaga ko wenda mu Rwanda n'abantu barabibona, wenda abantu bose mu gihugu barabibona ko wenda ibikoresho bihari cyangwa se nk'ibibuga bihari ntabwo byujuje ubuziranenge, niko nabyita. Kuba witoreza kuri Golden Tulip ukagenda ukazana umudari, bivuga ko washyizemo effort nyinshi cyane, imbaraga nyinshi cyane. Ariko twifuzaga ko wenda bishobotse twakwitoreza hafi yaho ahari kondisiyo zenda kumera cyangwa se zimeze nk'izo tuzakiniramo mu gikombe cy'isi. Bishobotse numva ari byo badukoreye. Kuri mubizi Sandabizi wenda nk'Iburayi kugira ngo twegere aho tuzakirira. Muri Autriche mwegere ya bihugu, wa muyaga wabakubise muri Mozambique tumenyere. Nicyo cyifuzo na klima tuyimenyere, ibintu nk'ibyo. Hari ikindi cyifuzo ufite kuri icyo kibazo nibajije kitandukanye cya Denise? Ibyo avuze nibyo.
ijana ku ijana nta mugani babandi ngo asike denizadi ngo je najuteriye tinajuteriye nta n'ikindi natwe twakongeraho nk'abanyarwanda nk'abantu babifuriza gukomeza kurushaho gukomeza gutera imbere ndetse no guteza imbere igihugu cyacu kuko bateye imbere natwe tuba duteye imbere muri rusange mu gikombe cy'isi gitegereje mu kwezi kwa karindwi n'igihe cyagiye si amezi abiri nta nubwo nageramo neza ahubwo ni kumwe n'igice ubu ngubu tuvugana ahubwo mu minsi iri imbere murahita mutangira imyitozo ikaze muri kumwe n'umutoza Paul Bitok nayo ifite ikibazo cy'amatsiko mu myaka yashize hano muri volleyball iyo umuntu yatangiraga gukora gusesengura umukino wa volleyball n'urwego iri baravuga ati kubera iki federation na minispoc bata amafaranga menshi bayajyana muri beach volleyball nta bibuga bihagije dufite nta facilities zihagije dufite yewe nta n'abakinnyi benshi bahari bayikina kuki amafaranga ajya muri beach volleyball taza muri volleyball yindi isanzwe bakayishyiramo imbaraga tukamesa kamwe mu yandi magambo namwe niko mubibona burase niko byari bimeze amafaranga yarazaga muri beach volleyball ntabwo ariko mbibona ariko bibaye ari ibyo ngira ngo ntawabyibazaho cyane kubera ko beach volleyball barabibona ahantu imaze kugera ntabwo ihwanye na indo ibyo ari byo byose beach volleyball imaze gutera imbere cyane banayishyizemo amafaranga nibaza ko nta n'uwakomplaininga kubera ko imaze gutera imbere hari aho itugejeje na volleyball basabwe gushyiramo amafaranga cyangwa se gushyiramo ubushobozi kugira ngo izamuke ariko beach volleyball imaze kugera ku yindi ntera beach volleyball imaze kugera ku yindi ntera nk'uko babitubwiye Denise ndetse na Charlotte turi kumwe nabo hano muri studio mu kanya gato turaza kuba tubaretse ndabona hari benshi bakomeza kutubaza ibya Rayon Sport mwamenye ko Rayon Sport yatwaye igikombe mwebwe twabimenye ubwo namwe murayifana njye ndabifana kuko ari iwacu urayifana cyane kubera ko ari iwanyu i Nyanza nawe ni uko nanjye ndayifana noneho ni amata abyaye amavuta ni amata abyaye amavuta nyuma y'iminsi cyangwa se icyumweru kimwe mutwaye igikombe cya Afurika Rayon Sport nayo itwara igikombe cya shampiyona turaza kubigarukaho mu kanya gatoya gusa reka manye nsome ubutumwa bwerekeye Denise ndetse na Charlotte turi kumwe aha ngaha bahesheje ishema igihugu cyacu cy'u Rwanda ni ishema n'isheja mu yandi magambo ati abakobwa bararenze iki cyo navuga ni kimwe gusa bakomereze aho ngaho kandi turabashyigikiye mwiriwe Royal TV abakobwa barakoze cyane nibakomeze bakenyera imihigo irakomeye ku buryo no muri World Cup bazabikora kuvuze ngo ntabwo wizeye bagumye badushyigikire tuzabikora abagabo badushyigikire tuzabikora nyuma ati abakobwa ndasoma ubutumwa bwerekeranye cyane cyane na Denise ndetse na Charlotte hanyuma ibindi bya Rayon Sport turabigarukaho mu kanya gato mu gice cya kabiri cy'ikiganiro ati rwose birakomeye hano navugaga ibya Rayon Sport ati none hari n'isohereza ubutumwa avuga ati nabakundaga cyane none ubu ngiye kurushaho kubakunda ubwo banafana Rayon Sport uyu muntu mwamubwira iki arakoze cyane nibaza ko ari byiza kuba turi kunguka abafana niba yadukundaga akaba arushijeho twamushimira namwe murimo natwe turimo Rayon Sport turi kumwe natwe muri kumwe cyane ntimuzibeshye ariko cyangwa ngo mwibeshyeho gato ngo mugende mwambaye nka Rayon Sport muri World Cup mushobora kubyirengagiza nk'abafana mugiye kwishimira ko izaba yatwaye n'igikombe cya shampiyona mukagenda mwambaye ubururu ariko n'ubundi ibara ry'igihugu ariko idarapo ririmo ubururu ushobora kwambara n'ubururu hose tuba dutwayemo na Rayon nta kibazo harimo ubururu ngibyo rero ingiyo ati abakobwa minispoc izabashimire kandi muzatubwire uko babashimiye nibakomerezaho nizere ko tuzabimenya twese uko babashimiye ati nkeka ko ari cyo gikombe gikomeye tubonye mu Rwanda ubwo abareyo rero byo ni sawa cyane ngo nicyo gikombe gikomeye tubonye mu Rwanda ngo ubwo ari n'abareyo ngo ni sawa cyane ubwo ari n'abareyo ni sawa cyane ati abakobwa barakoze kabisa twarabashimiye cyane kandi bazakomereza aho ngaho ati ko ndeba batinya World Cup urayivuga nkabona ntibarishoka uyu muntu mu muha silence rwose tumwijeje ko tugiye kwitegura neza World Cup ntabwo ni irushanwa rizaba riri hejuru y'iri rya Afurika dutwaye ariko icyo twakwizeza abantu baturi inyuma badushyigikiye abanyarwanda bose tuzatanga imbaraga dufite nk'uko twazitanze kugira ngo dutware iki gikombe muzi ibihugu bizaba biri muri World Cup bimwe na bimwe ntabwo turabimenya ni nk'ibi bihugu mutinya ku isi wenda mwumva bikomeye muri beach volleyball
wenda navuga nka bitatu nzi ku isi bikomeye nk'igihugu cyatwaye olympique ya beach volleyball ibyo byose kirakomeye ni Germany, iya kabiri yabaye Brazil, iya gatatu iba Amerika. Nibaza ko ari ibyo bihugu bikomeye cyane ku isi, bikomeye cyane ku isi. Ariko ni imyaka ine bakinana batwaye irushanwa ryo mu ba junior, uyu mwaka batwaye ry'aba senior. Igikombe cy'isi twese dutegereje igizabaho muri rusange. Ati wiriwe muvandimwe watoye ugacishaho ibyare gato kuko nibura ko byanze inisama mu kanya gatoya ushonjishijwe ibyare biraza gucaho mu kanya gatoya. Birumvikana ko Rayon Sport igikombe ntimuranagihabwa, ariko abangaba baragihawe baranakizana barakitugaragariza. Ahubwo muri studio nuko nimwakibitse muri federation nege kubwira mu kizane iyo tubwira twari kujya kugifata ntacyo tuzangira n'ikindi gihe kizaboneka muzane igikombe gusa twakiretse abanyarwanda. Ati mudusabira abayobozi ba federation ya football mu Rwanda gukora ibi ni n'ubundi butumwa ndibuze gusoma. Ati abakobwa barashimishije kubwo guhesha igihugu cyacu ishema, igihugu cyacu ni Betty Iribagiza. Nawe n'undi mukobwa ati rwose mubavugire bazahabwe agahimbaza muki ndetse n'ishimwe rifatika. Ati ndabona rwose ishema twahawe n'umusaza excellence ku bagore b'u Rwanda bararibyaje umusaruro. Ni ukuri Imana ikomeze bahe gutera imbere. Namwe niko mubyemera. Hanyuma Charlotte na Denise, ikindi kiganiro kigufi tugiranye, tuzagira ikindi kiganiro kirambuye wenda mbere ko mujya no gutangira kwitegura igikombe cy'isi. Nagira ngo tubanze tubazane abanyarwanda mu twari bagaturi kuvuga tuti Charlotte na Denise batsinze, Charlotte na Denise baraza kugira i Kigali, Charlotte na Denise ariko uyu munsi byari ngombwa ko tunabazana muri studio hanyuma bakabona ko ibyo twavugaga atari mpimbano ahubwo ari amakuru y'imvaho muri rusange. Ntabwo mbaniganye ijambo mbere ko mbarekura mukajya no mu bindi. Duhereye kwa Denise, sinzi niba ari cyo mwifuza kuvuga, hari ubutumwa mwifuza gutanga ku banyarwanda, hari icyo mwifuza gusaba Minispoc wenda ntababajije, umwanya ni wanyu. Mbere na mbere nabanza gushimira nyakubahwa Perezida Kagame wenyine wahaye abakobwa ijambo tukaba tubasha no kujya kuri iyi rezilita. Ibyo byose yaba ataraduhesheje ijambo ntabwo tuba twitabira n'ayo marushanwa. Turamushimiye, nkashimira abanyarwanda muri rusange ko badahwema kudukurikirana cyangwa se kudusapotinga. Nkashimira Minispoc, nkashimira na Federasiyo ya Volleyball, nkashimira na mugenzi wanjye, nkabashimira namwe Royal TV mwabitumiye kugira ngo tugire icyo tubwira abanyarwanda bari kutwumva. Mbega ndabashimira muri rusange. Asante sana. Charlotte, njyewe icyo navuga muri aka kanya, umuntu wese uturi inyuma, umuntu wese uduhoza ku mutima muri uyu mukino wa beach volley, namubwira ngo akomeze ntabireke, akomeze atujye inyuma, natwe tuzakora uko dushoboye dukomeze dushimisha abafana bacu. Denise, wavuze gato ugitangira gushimira His Excellence Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nk'uko asanzwe bigenza mu muco basanganywe. Yanatoje abasportifu abitwaye neza, abesheje ishema igihugu, abakira muri biro yiwe yabonye akanya, dore ko abafite akazi kenshi nawe. Bimwe mu byo mwifuza, nimwifuza kumukora mu biganza, nimwifuza ko namwe yabakira gutyo, nabyo mwabimusaberega nta kibazo. Icyo cyonyine cyo kumukora mu biganza gusa kirahagije. Nubwo mwamubona hariya mukamukora mu biganza, tugahura gusa tukamukora mu nibyo mwifuza mbere ko mujya mu gikombe cy'isi. Nibyo twifuza. Hasigaye amezi abiri, nibura muri aya mezi abiri muhuye na perezida, hari ikintu byabongeraho cyane twagenda dufite ku buryo mwari kuzitwara mu gikombe cy'isi. Akadukora mu ntoki gusa. Akabakora mu ntoki gusa. Gusa nta kindi. Nta kindi. Ni ukubakora mu ntoki. Guhura nawe birahagije. Guhura nawe birahagije. Nizere ko nawe nk'uko bisanzwe bimenyerewe hano mu Rwanda, n'umusportif n'umuterankunga wa mbere wa siporo nyarwanda, atitaye kuri football, atitaye ku mukino uwo ari we wese, afasha abasportifu bose. Twabibonye mu bihe byagiye bishira, ariko birumvikana nyuma y'ibyo Denise na Charlotte bagejeje ku Rwanda, banigejejeho ku giti cyabo, nyuma yaho politike nziza y'igihugu yimirije imbere abagore ndetse no kubaha ijambo, nabo bakaba barabihesheje agaciro muri rusange. Ndabashimiye cyane Denise ndetse na Charlotte, mwakoze cyane kuza muri studio za Royal TV. Ubwo n'ikindi gihe tuzabakenera, nizere ko muhari muri tayari, tuzanifatanya buriya mu myiteguro yo kujya mu gikombe cy'isi, kugeza neza mugeze mu gikombe, niba naba ngombwa tuzanajyana.